Alhamdulillah dushimi Allah subhanahu wa ta'ala turamusingize turacyakomeza kubigendanye no kurebera hamwe ibihe bigize isala hari byo tutarangije tunasabira inwe imana Muhammad salawatullahi wa salam alayhi bayisilamu kubigendanye n'ibihe by'isala nuko wa wundi wacitswe isala cyangwa se wibagiwe gusari isala ikaba yamuciyeho iyo yibutse iyo sala arasabwa kuyikora kuri hadith n'umwemana Muhammad salawatullahi wa salam alayhi igiriti man nama an salatihi aw nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha wa wundi uzibagirwa isala cyangwa se akaryama isala ikamucaho azayisengere igihe azayibukira yani iyo wibutse iyo sala cyangwa se iyo byutse ubutegetswe ako kanya guhita ukora cyangwa se wubahiriza rya sengesho ntabwo reba ngo turisangapi nam ikindi kubigendanye n'igihe nuko rimwe na rimwe ushobora kuza ukinjira mu gihe cy'isala fulani urugero winjiye mu isala ya magharibi winjiye mu isala ya magharibi urabona ko igihe cya magharibi igihe basengeye magharibi nuramuka ubanje lasiri magharibi nayo iribuze kuvamo icyo gihe ntabwo usabwa tartibu ntabwo usabwa gukurikiranya isala turabizi ko uyu muntu yacitswe n'isala arasabwa kuzikurikiranya ariko ahangaha icyo gihe usari magharibi ugakurikizaho lasiri nam ikindi bidusobanura cyangwa se iyo dutekereje kubigenewe n'igihe cy'isala nuko twibuka ko iyo isala igeze na adhana cyangwa se igihe cya adhana nacyo kiba kigeze adhana abayisilamu ifite ibyiza byinshi bihambaye mu byiza nuko rasulu sallallahu alayhi wa sallam muri hadithi dukesha abi hurayra atubwira ati law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i wa safu al-awwal abantu baramutse bamenye ibyiza biri mu guhamagara cyangwa se mu gutora adhana ni byiza biri mu guhagarara ku isofa y'imbere bari kujya barushanwa kugeza ubwo bakora tombora ninde uri butore adhana bayisilamu adhana ifite ibyiza bihambaye twibuke hadithi mw'imana Muhammad salawatullahi wassalamu alayhi ko almuadhinuna atwal a'naq yawm alqiyama abatora adhana nibo bazaza bagaragara ku munsi w'imperuka bafite amajosi maremare bagaragara ku munsi w'imperuka kandi babengerana ikindi nuko ikimwumva cyose igihe atora adhana haba igiti cyangwa se ibuye cyose kizaza kimushinja neza yawm alqiyama adhana rero bayisilamu ifite shurut ifite kondisiyo igenderaho kugira ngo itorwe ni nk'uko na muadhin wa wundi utora adhana nawe hari ibyo asabwa nam icya mbere ni ukuba wa wundi ujya gutora adhana aba afite niya aba afite umugambi w'iyo adhana agiye gutora ikindi akagerageza gukurikiranya amagambo ya adhana akagerageza gukurikiranya amagambo ya adhana yani ntabwo yavuga ati Allahu akbar Allahu akbar ajye kwitaba telefoni cyangwa se ajye mu bindi mu minota ibiri yongera agaruke akomerezeho ikindi ni uko asabwa gukurikiranya ya magambo ya adhana atartibu ikindi ni uko uyu muntu asabwa gukoresha siga imvugo zimenyerewe cyangwa se imvugo zikoreshwa muri adhana ikindi asabwa ni uko adhana itorwa igihe cy'isala kigeze nam keretse isala ya alfajiri niyo umuntu yemerewe kuba yatora adhana igihe ijoro rigeze mu kimwe cya kabiri yani adhana ya alfajiri ishobora kuba yatorwa mbere nam uyu rero iyi adhana abayisilamu iyi adhana ifite zimwe muri sunan nuko itorerwa ahantu hitaruye ahantu hejuru ku gasozi ikindi igakoreshwa cyangwa se igatorwa mu ijwi rirerire ikindi ukaba ugomba gusabwa kuba wareba iburyo n'ibumoso igihe ugeze kuri hayya ala sala na hayya ala alfala nam hayya ala alfala nam ikindi muri sunna ni byiza gushyira intoki mu matwi yawe igihe utora adhana ikindi ukaba wakwirinda kuba wagira amakosa ukora muri adhana ibi byose biri muri sunna za adhana abayisilamu nam naho shurutul muadhdhin uyu muntu utora adhana agomba kuba afite ubwenge kandi akuze yani hejuru imyaka 7 ikindi akaba ari umuntu w'umwizerwa kubera ko aratora adhana ahantu hejuru ashobora gukebuka akaba yareba mu ngo z'abandi ikindi akaba ari umugabo nam sunnaze cyangwa se sunna zireba umuntu utora adhana nuko agomba kuba afite ijwi ryiza kandi akagira n'ijwi riranguruye kandi akaba ari n'umuntu w'indakemwa mu mico no mu myifatire kandi akaba ari umuntu ubasha kumenya igihe cy'isala dusaba Allah subhanahu wa ta'ala kuyatwakira ubwo tuzakomereza kuri kondisiyo ya gatatu muri kondisiyo z'isala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.